Hello. Sha, meze neza, ngufitiye amakuru meza. He, noneho ntabwo muri bunyire. Agambye iki? Naguze telefone nini. Sha, ni nziza pe. Nyine ndaza kukureba mu kanya, unshyiremo WhatsApp. God have mercy upon Ushyiremo us. Instagram, ushyiremo TikTok, mbese ibintu nk'ibyo. Ntabwo muri bunyine, mugiye gutwika pe. Ahubwo se buriya uranca nkangahe cyane? Nawe ujya uciringa none se kuri nk'umuntu wanjye, wowe ugomba kungabanyiriza. Genda kumanina. None se ibintu ushaka nyine, yego ni byinshi, ariko urebye ntabwo ari na byinshi cyane. None se ngiye ko nta handi ndi bugende buze aho ngaho? Ayo ngayo se ni make? Ni menshi, uragabanya. Ubundi ibintu nshaka ntabwo ari byinshi. Nshaka WhatsApp, nshaka God have TikTok, mercy upon us. Instagram na Facebook, noneho ukanshyiramo na YouTube. Ha, ni nshyashya, ntapfa urukundo. Ntabwo muranyira nyine. Ngiye nshaka kuzajya hari abantu nkurikirana, buri abantu bakurikiranira baba bakomeye mu Rwanda, nibo nshaka kuzajya wenda njya basanga kuri YouTube. Ahubwo YouTube utayimpaye byose byahagarara, niyo nshaka. Ese sindi bikuzanira ukayireba? Ni nshyashya rwose, navuye gufunukuza pe. Pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui Amayinite nayo naguze, amega naguze, ubwo igisigaye ngiye ni ukuza. Sawa, wowe n'ubundi urabizi uri umuntu wanjye, n'ako kantu nakagura, nta kibazo rwose. Ni ukuza tukayitaha tukayinywera. Okay, sawa rero, ubwo ndaje mu minota nk'itanu naba nkugezeho, ntabwo ntibutinde. Sawa, urakoze. I don't want peace. Tukakomera cyane. Komera cyane, mubyeyi. Umeze ute? Ha, meze neza pe. Tubafashe iki? Niko numvaga uri kuri telefone nanga kurogoya. Yego. Ndagira ngo umfashe, nanjye hari ubufasha nkeneye bukeya. Umpe kuri telefone nivugishirize umuhungu wanjye, dore yandangiye ngo ndahera ruguru iriya, ndajya hirya, ndajya hirya iriya, ahantu hose hose namubuze. Ariko ndakubonye, ndavuga ati ubwo nimero ziwe nzize, nta kintu wantiza nkamuvugisha wenda ko. Oh, muze ushaka amayinite? Mm. Nta kibazo, kandi Yego, sawa. Ashyira. Babishyiragamo gute se? Andika agira hano: 7 8 kari. Utavuga. Urimo kumva se? Iri gucamo se? Kumva bigira ngo dun dun. Iri gucamo. Halo. Eh, aujourd'hui aussi, c'est. Jaïla. Ntabwo ndi kukumva. Telefone yawe ni nzima ra? Nyongereza, nyongereza. Halo. C'est les garçons qui maintenant qui. Ntabwo ndi Nta kukumva. n'ikibazo cy'amarezo rwose, igizenguruka ushaka amarezo, nta kibazo, maze ugisha. Amarezo ni umutanga umugabo n'iyo telefone, ntabwo ndi kubona amarezo. Nta kibazo, wazenguruka ugenda ureba. Eh, le monde part en couille. Je vais pas finir avec les filles, c'est les garçons. Alo. Ni umukobwa n'izo telefone ngo muhamagare. Ariko ni Ariko se menya ari wamusanze ko igifu, ntakiri menya ari igifu, kumwumva? Ntabwo iri gufata rezo. Yewe, ndaza kukubwira nageze. Yee. Ese nta kuntu. Genda kumanina. Wetin be this? Wetin be this? I will soon beat someone's child. Siko mbona ntabwo kubona arengeye. Mana yanjye, Mana we, telefone yanjye si ubu koko njya kubwira chéri wanjye koko? Mana, ubu telefone nari buze aka kanya. Mana we, azajya kureba chéri wanjye mubwire ukuntu bigendekeye.